Yes, reka mbaramutse mwese abakunzi ba channel yacu Umutahira TV aho muherereye hose ku isi, abumva ururimi dukoresha rw'Ikinyarwanda, Abarundi, abari muri Congo, abari muri Tanzania, abari Uganda ndetse no ku migabane yose y'isi aho muherereye ariko mukaba mubasha kumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Nkurikije ama video cyangwa se content nagiye nkora zigendanye na Pi Network, maze kubona ko abantu benshi bagiye gufungura account za Pi Network mu gihe gitoya gisigaye ngo Open Network ibe. Mu gihe rero tukitegura Open Network, nagira ngo nongere nibutse abantu benshi abarimo gufungura, abamaze gufungura, abazafungura muri iyi minsi, cyane ko muri iyi minsi abantu barimo bamamagara bashaka ko mbafasha gufungura account zabo ngo bazitunge kuri telefone zabo ndetse no kuri mashine zabo. Abari kushaka kuzifungura ni benshi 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 cyane. Nagira ngo rero barimo baragenda bafungura, hanyuma nkabafasha gukora ama step agiye atandukanye ndetse n'ama verification ndetse na lockup ndetse na security sako. Ibyo byose rero ndabibafasha. Hari ibyo mbabwira ushobora gukora ukimara gufungura account, hari n'ibyo mbabwira mushobora gukora nyuma y'iminsi itatu cyangwa se ikarenga. Ariko kuri step ya gatandatu hari inama nshaka kugira abantu bari gukora step ya gatandatu bihuse. Iyi step ya gatandatu impamvu nshaka ko ariyo tuganiraho ni uko kuyikora atari ikintu cyihutirwa cyane. Ndaza kugusobanurira impamvu. Tugiye kuganira kuri step ya gatandatu yonyine. Nakoze video zigenda zisobanura ibintu byinshi bigendanye na Pi Network, uburyo ushobora gukora account yawe ya Pi Network ikaba imeze neza ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ugiye mu video yose ushobora kubibona. Njyewe rero nitwa Leonard, iyi ni Umutahira TV. Wowe utarakora subscribe kuri iyi channel yacu Umutahira TV, ndagusaba kugira ngo ukore subscribe, ukande n'inzogera, hanyuma ukore like, kande like, hanyuma ukore share, usangize abandi ibi biganiro tugenda dukora, kuko nzi neza yuko bigiye gukenerwa n'abantu benshi bagiye batandukanye. Ni muri urwo rwego rero nawe nubona iyi content ukayumva ukumva igufashije, nawe ugerageze kuyohereza mugenzi wawe kugira ngo nawe ayumve imugirire umumaro. Hanyuma numara gukora subscribe ukakanda n'inzogera, bizajya bituma ubona notification mu gihe tuzaba tuba tumaze ku uploadinga video, kugira ngo nawe ikugereho mu ba mbere umenye amakuru ya Pi Network, cyane cyane ku bigendanye na account ya Pi Network. Ibyo nitayeho gukora cyane ni bigendanye na account ya Pi Network, kuyikora neza igasobanuka ikamera neza ku rwego rwiza, kugeza ubwo nawe bikugiriye umumaro. Nibyo nifuza. Iyo rero bibagiriye umumaro njyewe bibishimisha kurushaho. Ku kigendanye n'iyi step ya gatandatu impamvu tuyikora, ndaza kuyibabwira. Kugira ngo tuyisobanukirwe turabanza tuvugane kuri step ya kabiri na step ya gatatu, kuko ntabwo ushobora gukora step ya gatandatu utakoze step ya kabiri na step ya gatatu. Step ya kabiri ubu ugiye gukora wallet. Kugira ngo usobanukirwe neza icyo wallet ari cyo muri Pi Network, wallet ni nk'uko twavuga numero de compte. Ni numero de compte ya Pi Network. Hanyuma izo numero de compte zikaba zifite password bita passphrase. Nk'uko ushobora kujya muri banke ugafunguzamo account, hanyuma bakakubwira ko ugomba kuba ufite password wenda uzajya ukoresha mu buryo bw'ikoranabuhanga mu gihe ugiye kubikuza nk'amafaranga ukoresheje telefone, bakakubwira ko uwo mubare w'ibanga, hari n'igihe ugenda ukajya kuri banke akaba ari nabo baguha uwo mubare w'ibanga. Noneho ahangaha rero iyo umaze gufungura iyi wallet nakugereranyirije nka numero de compte, ni wowe n'ubundi uhita wikorera uwo mubare w'ibanga cyangwa se ayo magambo banga ariyo bita passphrase. Passphrase ni amagambo 24
afungura waleti. Ni ukuvuga ni iyo konte yawe ifungurwa n'iyo passphrase, n'iyo password baguhaye. Hanyuma rero iyo konte iyo maze kuyikora uyikorera muri kabiri ariyo twise waleti. Waleti uyikorera muri kabiri. Iyo maze kuyikorera muri kabiri bahita baguha ya magambo imfunguzo 24. Iyo maze kubikora gutyo uhita uyepestinga muri step ya gatatu kugira ngo uyemeze neza nkaho ari rwo rufunguzo uzajya ukoresha kuri iyo waleti. Ibyo ngibyo iyo maze kubikora nyuma y'amasaha 24 nibwo ukora step ya gatandatu. Gukora step ya gatandatu rero icyo bivuze ni ugusinya amasezerano muri Pi Network uwemeza cyangwa se ubahereza account number bazagushyiriraho amafaranga yawe. Ni ukuvuga ngo ubutanze waleti bazashyiraho Pi coin zawe igihe hazaba habayeho icyo bita migration. Migration iyo ikorerwa muri step ya 9. Icyo twitayeho ni step ya gatandatu. Niyo nshaka ko usobanukirwa. Hanyuma rero iyo umaze gusinya aya masezerano yaho bazagushyirira amafaranga yawe cyangwa se Pi coin zawe uyasinya muri gatandatu. Gatandatu niho uyukora hanyuma ukafungura. Wamara kwafungura ukazamura ukabona ahantu hasi handitse I accept. Wamara kubona ahantu handitse I accept ugahita uhakirika hanyuma ukabona ahantu ugomba gukorera copy and paste ya magambo 24 kuko uba wayakopiye. Wamara kuyashyiramo ugakonfirminga gatandatu ikaba iruzuye. Icyo kintu rero uba ukoze ndashaka kukubwira ngo iyo ukimara kugikora uhita utegereza migration. Migration bashobora kuyiguha ufite Pi runaka ariko ibyo biba waramaze gukora KYC. Birashoboka ko ushobora gukora KYC wenda tuvuge urugero ufite Pi 10 ni urugero nguhaye. Muri zo Pi 10 izo bazagushyirira kuri wallet kuko wasinye amasezerano ukemera ko nibakora migration bazagushyirira kuri wallet ziriya Pi ntabwo n'ubundi zazindi 10 zose bazazishyiraho. Reka wenda tuvuge ko bazashyiraho wenda nk'eshatu cyangwa enye. Kandi ukaba warakoze lockup wenda ya 50%. Niba warakoze lockup wenda ya 50% imyaka 3 za Pi zawe bazashyira muri wallet tuvuge ko bashyizemo wenda 3. Nibashyiramo 3 hari Pi imwe bazagukata yabahemba abavalideta. Iyo Pi bahemba abavalideta barabanza bakayigukata. Barangiza kuyigukata izisigaye nizo uba ugiye gukoresha. Izo ngizo rero bikora gute? No kuvuga ngo urugero baguhaye Pi 3 nibamara kuguha Pi 3 kuri available balance hazajyaho Pi imwe n'igice wenda kobera ko nicyo kimwe cy'akabiri niyo 50 pursa hazajyaho imwe n'igice. Nihamara kujyaho imwe n'igice bazafata imwe bayikureho bazahemba abavalideta hanyuma usigaranye igice cya Pi kuri available balance. Izindi zisigaye imwe n'igice izaba isigaye izaba illocked kugeza ku myaka wayirokinze niba ari 3 niba ari 2 niba ari 1 nicyo gihe ubwo yo uzaba wabasha kuyikoreshereza. Niyo mpamvu rero ngusaba ko gukora ino step ya gatatu ushatse waba ubyihoreye kugira ngo nibura ubanze ukorere ubanze umining Pi zihagije winjiza abantu umining Pi zihagije ugerageze kudasiba ku mininga. Nibura nubona ugize udupayi turi hejuru mo gakeya ubone gukora iyi step ya gatandatu kugira ngo nibura izo bazashyira muri wallet yawe zizabe ari nyinshi kuko ntago bafata Pi zawe ngo bazishyire muri wallet utarasinya amasezerano cyangwa se utaratanze wallet bashobora kuzishyiraho.
Hanyuma rero ku bigendanye na deadline batanze ku bigendanye no gukora iyi step ya gatandatu, deadline batanze ni itariki 31 z'ukwezi kwa 12 2024. Deadline ya KYC bari batanze yari 30 z'ukwa 9 2024, ariko barayimuye bayishyira 30 z'ukwa 11 2024. Deadline ya gatandatu niyo batahinduye, ni deadline yo gusinya aya masezerano yo gutanga wareti muri gatandatu kugira ngo ugaragaze aho bazagushyirira ibiceri byawe. Ubwo rero iyo yo ntago yahindutse, iracyari 31 z'ukwa 12 2024. Ugomba rero kwitonda, n'ubundi ntago open network ibaye uyu munsi cyangwa ejo. Ishobora kuzaba mu mpera z'uyu mwaka arizo mu kwa 12, niyo mpamvu ugomba kwitonda. Nibura wabona ugize udupayi turi hejuru ya 20, ukaba aribwo wavuga uti nangereka nkore step ya gatandatu. Ngayo nguko rero ngendere Leonari, iyi ni Umutahira TV. Reka ngusabe mu bitekerezo uri utange, utubwire uko ubyumva, utubwire n'impamvu yatuma udategereza kuba wakora iyi step ya gatandatu mu gihe nari nkubwiye, cyangwa se mu gihe mugiriyeho inama. Hanyuma utange n'igitekerezo cy'ikindi kintu dushobora gukora nyuma yo gukora iyi content. Murakoze cyane, mugire amahoro y'Imana. Bye bye.